akarere ka Nyamagabe rikanwe mu turere 8 tugize intara y'Amajyepfo y'u Rwanda kari mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'igihugu cy'u Rwanda kari ku buso bwa kilometero kare 1,090 kakaba gatuwe n'abaturage 341,491 batuye ku bucucike bwa kilometero kare 310 Nyamagabe ifite imirenge 17 ariyo buruhukiro cyanika katare kaduha kamegeri Kibirizi, Kibunge, Kitabi, Mbazi, Mugano Musange, Musebe ya Mushubi, Mumane Gasaka, Tare, n'umurenge w'Uwinkingi. Nyamagabe ihana imbibi n'uturere twahuye na Rusizi. Akarere ka Nyamagabe kandi gafite igice kinini cy'icyanya cya Pariki ya Nyungwe, irimo inyamaswa z'ubwoko butandukanye zikurura ba mukerarugendo, n'inyoni z'amoko menshi anyuranye. Amashuri meza, ibiyaga, ndetse hari na byinshi bibumbatiye amwe mu mateka y'u Rwanda. Ibirenze kuri iyi ishusho nyayo, ubudasa bw'akarere ka Nyamagabe, ni kuri iki cyumweru tariki ya 5 Nyakanga umwaka 2020, hamwe n'ubuyobozi w'akarere ka Nyamagabe bwana wa Mahoro Bonaventure, muri studio za BTN TV, kuva saa 5 n'igice kugeza saa 6 n'igice z'amanywa, ni mu cyikwi. Imparirwa mihigo ni ryo zina ritubereye. Ni mu gihe ryaraduhamye kandi mihigo irakomeje. Twe twambaye kirezi kandi tuzi ko kera tuzakomeza tubahige kuko intore z'uruje intambwe yadutoje kubarusha mu mihigo. Uyu mwaka w'imihigo akarere ka Nyamagabe twahize imihigo 74 iza n'impinduka zifatika ku muturage kandi intego yagezweho nk'uko byifujwe. Imihigo twari dufite muri uyu mwaka w'ingengo y'imari dushoje wa 2018-2019 mu rwego rw'akarere ka Nyamagabe yari imihigo yose hamwe 74 muri yo twari dufite imihigo 35 ijyanye n'iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage twari dufite imihigo 26 ijyanye n'iterambere ry'ubukungu ndetse n'imihigo 13 ijyanye n'imiyoborere myiza muri iyi mihigo yose uko ari 74 twayigezeho ku kigero gishimishije uyu mwaka twagize umugisha ukomeye wo gusurwa na nyakubahwa Perezida wa Repubulika atubera koko isoko tuvomaho ibijyanye n'imiyoborere myiza kandi turahamya tudashidikanya ko uno mwaka udusigiye intambwe igaragara muri gahunda y'imiyoborere myiza mu gufasha abahinzi bacu kwihaza mu biribwa by'akarusho bagasagurira amasoko Inyamagabe mu mparirwa mihigo twahize kwimakaza ibihingwa byeri wacu maze ubuhinzi bw'ibishyimbo ibirayi imyumbati Ibigori n'ingano bihingwa ku buso bwa hegitari zisaga 35,000 kandi intego zigerwaho abaturage bihaza mu biribwa ndetse by'akarusho basagurira amasoko ubuyobozi bwiza uhereye ku nzego zibanze hano mu murenge wacu ukajya guru no mukajya bagitifu ukajya ku karere ayo zibacura dusura yaba vice mayor ushinzwe ubukungu yaba meya yaba associate ari mereho myiza abo bose batuba hafi bakaza bakatugira inama yewe na gavana wacu nta musa bataduhamagara nirango niyo mpamvu no muri uyu mwaka nakubwiye ko nahize umuhigo wo kuzatanga toni 35 zingano kandi nemere perezida w'Afrika 30 none ubu ngubu nzatanga toni 50 uti bivuye hehe bivuyeho ndaza gukoreka mu programa guhinga muri labu za base naguze ingano za toni 2 zingano toni 2 zingano no kuvuga ko nejeje nkeye ni toni 70 ko kuri hegitari imwe rero toni 3 n'igice izo zaterere hegitari 20 noneho nahize no kuzatanga ibirayi imbuto toni 100 nzazibona umusaruro kugira ngo tubongere agaciro nuko tuba twahinze neza twakoresheje amafumbire imborera n'imbuto twatoranyije tuba twavanye muri nikopagi tuba twahawe na baba bahawe na rapo ugasanga nta kintu umuntu avanyemo ugasanga n'inzara umuntu ntayishire ariko ubu ngubu aho duhurije ubutaka twabonaga umuntu uhingisha imvaruganda tukabona yuko ari umuntu uri arimo arasesagura ariko ubu ni ukuvuga ngo urafata imborera ugashyiramo ugafata imvaruganda ugashyiramo ugasanga imyaka izamutse neza kandi ikazira ku gihe ugasanga nta kibazo dufite Perezida wa Repubulika rero yarakoze cyane ubu abaturage bino bararya banezerewe mbega usanga basagura n'amasoko
mujya mubona nka bikigali baza guhahira ino ingano baraza bagapakira ari mu gasarenda kuri centre mukongera umusaruro musagurirwa amasoko twahize gukoresha ifumbire mva Uganda imbuto y'indobanure iza kurumbura ubutaka nyuma yo kurwanya ubusharire twifashishijwagara itangwa kuri nkunganire nk'uko intore zuje intambwe yayiduhaye ibyatumye ibigori muri iyi mihigo tweza tone 3.52 kuri hegitari ku birayi umusaruro ugera kuri toni zisaga 25. Iki gishanga gitangira cyatangiriye kuri toni 2 n'igice hagenda habaho impinduka mu mwaka uyu nguyu tuvuyemo twari twejeje toni 3 n'igice ariko ubikizere cyuko esheshatu tuzazigira tugenda duhindura imbuto nziza duterera igihe gahunda za leta zose zishirwa mu ngiro dufite icyizere ko uzava kuri 3 n'igice ukajya kuri esheshatu. Namateka agaragaza ko Nyamagabe ari hamwe hari amaterasi ndinganire menshi kandi yera neza nibyo byatumye tuguma muri uyu murongo wo kuyakora maze uyu mwaka igitari 1996 tuzitambagizwa amaterasi uwo musaruro wayavuyemo n'urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Yamegezi ya Nyamagabe twahize kuyikoresha mbere y'uko ijya handi maze uyu mwaka havomerwa hegitari 20. Uyu musaruro mwiza wabonetse ku bigori twahize kubaka ubwanikiro bubiri bw'uyu musaruro ugira ubuziranenge maze burubakwa kandi buruzura. Icyayi cya Nyamagabe kimaze guhogoza amahanga kuko uyu munsi uburyohe bwacyo buriranga. Ibi byatumye duhiga kongera umusaruro ujya ku isoko mpuzamahanga kandi bigerwaho ndetse na kawa yera mu misozi ya Nyamagabe itunganyizwa mu nganda zacu. Ibi byiza nshuti bakunzi ba BTN TV nizera ko abadukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu mukomeje kugubwa neza ndetse n'abari hanze y'u Rwanda. Bibutsa ko mudukurikira kuri StarTimes kuri Channel 16 ndetse na Free TV mudukurikira kandi kuri Canal Plus kuri Channel 388 satellite mudukurikira kuri Channel 782. Ni umwanya w'ikiganiro kigaragaza isura y'akarere ka Nyamagabe ndi Serena Wirusho Moko Tresor amfashije ku buhanga bw'ibyuma tugiye kureba byinshi bitarukanye migize cyangwa se aka karere ka Nyamagabe kwibandaho ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi imibereho myiza y'abaturage turaza kureba ku bijyanye na serivisi zitangwa tuze kureba ku bijyanye n'iterambere ry'ubukungu ariko kandi turaza no kureba ibintu byiciro bitandukanye birumvikana ko tudasiga inyuma ibijyanye no kurwanya icyorezo cya COVID-19 ariko kandi turanareba iyi ntambwe imaze guterwa muri iyi myaka 2026 ishize u Rwanda rwibohoye ku munsi w'ejo twizizaga isabukuru yo kwibohora ku nshuro ya 2026 bivuze ko ari n'umwanya wo kugira ngo twubake u Rwanda twifuza nk'uko insanganyamatsiko ibivuga. Ntabwo rero ngiye ndi genyine cyangwa ntabwo ari ngiye ushobora kwifasha kugaragaza isura y'akarere ka Nyamagabe ahubwo turi kumwe n'umutumirwa muri studio za BTN TV ngira ngo nakire ndetse mpite muha ikaze tubaye ikaze. Murakoze cyane. Murahita munibwira abadukurikiye. Nitwa Horo Bonaventure nkaba ndi umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe. Nakoze cyane wa Mahoro Bonaventure n'umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe no tugiye kubana muri iki kiganiro kimara isaha yose aho tugiye kureba isura y'akarere ka Nyamagabe akarere muyobora. Meya reka twite twinjira nyirizina ku bijyanye n'aka karere mubanze mu dushusho y'aka karere na akarere kameze gute kibanda ku kigayirereye he hanyuma none twinjira mu kiganiro nyirizina. Murakoze cyane akarere ka Nyamagabe na akarere kamwe mu tugize intara y'Amajyepfo. Intara y'Amajyepfo igizwe n'uturere 8 muri twero harimo n'akarere ka Nyamagabe kakaba ari akarere mu by'ukuri ubukungu bwako bushingiye cyane cyane ku buhinzi n'ubworozi. Dufite ibihingwa byinshi duhinga kandi tweza ku rugero rushimishije ariko tukagira n'ibindi bikorwa cyane cyane birimo ubukerarugendo birimo ubukorikori n'ubucuruzi. Rero mbere yo kugira ngo tuganire ku karere kacu mbanze ngaragarize abakurikiye televiziyo BTN akarere ka Nyamagabe akariko uko gateye abaturage bacu uko bahagaze. Na akarere gafite imirenge 17 iyo mirenge ikagira utugari 92 ndetse n'imidugudu 536. Murumva yuko ari akarere kanini gafite n'abaturage bagera mu 370,000 ariko tukagira n'impunzi twakiriye z'abanyekongo zingana n'ibihumbi 2022. Bityo rero na akarere nk'uko nabivuze ubukungu bushingiye ku buhinzi n'ubworozi bivuga yuko dufite byinshi mu bihingwa duhinga haba ibihingwa ngengabukungu cyane cyane ikawa n'icyayi ndetse n'ibihingwa ngandurarugo aho dufite ibirayi tukagira ibigori tukagira ingano tukeza amasaka tukeza imyumbati n'ibijumba kandi byose kabyeza kugero gishimishije. Hari tangero no kugenda duhinga n'ibindi bihingwa bishya nk'umuceri ndetse
budutangiye no kureba igihingwa cya makadamia uburyo nacyo twagiteza imbere abaturage bacu bakagihinga. Dufite muri ubwo buhinzi cyo dushyize imbere cyane no kongera umusaruro ariko dushingiye cyangwa duhereye mu kugeza ku baturage imbuto nziza ndetse n'ifumbire ku gihe kugira ngo babikoreshe. Hashize igihe kinini akarere kacu birazwi gafatwa nk'akarere gafite ubutaka busharira, ariko nubwo ari ubutaka busharira iyo buhawe ifumbire neza bukashakirwa imbuto bijyanye bukongerwa mwishwagara n'ubutaka butanga umusaruro. Bityo rero uwo musaruro tugomba kubungabunga tukawufata neza cyane cyane duhereye mu kwita ku bihingwa bikiri mu mirima ariko no mu gihe cyo gusarura. Niyo mpamvu tugenda duteganya aho abaturage uburyo bakoresha mu kubika umusaruro, tugenda twubaka ubwanikiro bwabo bw'ibigori bwaba ubw'ingano, tugenda twubaka ubuhunikiro tunabafasha kugira ngo wa musaruro ugere ku isoko. Ndetse no mu bworozi nabwo na karere kacu dufite ubworozi ntabwo buratera imbere cyane, ariko bigaragara ko dufite nk'inka zigera mu 60,000 mu karere kose. Ariko tukaba tugifite ikibazo cy'uko usanga umusaruro w'umukamo utari wagera ku kigero gishimishije. Milk collection centers dufite n'ebyiri, imwe iri mu murenge wa Tare indi ikaba murenge wa Cyanika, ariko ntago ziragera ku musaruro ushimishije. Ibi ngibi bigaturuka ko usanga kenshi abaturage bacu kubera bwa buhinzi navuze hari benshi borora bagamije gusa kwibonera ifumbire, ugasanga ntago bitaye cyane kugira ngo bagere no kumukamo. Ibyo ni ibintu tukiri gukoraho kugira ngo nabyo bitere imbere. Ariko si ubuhinzi n'ubworozi gusa dufite n'ibindi navuga hano nyaburanga, imisozi myiza, dufite parike y'igihugu ya Nyungwe, dufite igice kinini cyane ku buryo ubukerarugendo mu karere kacu nabwo bigaragara ko bushobora gutera imbere, kandi muri uko gutera imbere k'ubukerarugendo bigaha abaturage bacu akazi, bikaha cyane cyane urubyiruko ndetse n'abafite amahoteli na serivisi zo gucumbikira abantu, kubera ubwo bukerarugendo nabyo bigaragara yuko turi kugenda dutera imbere. Uretse n'ibyo kandi twavuga n'ibijyanye na business muri rusange. Ese ishoramari rihagaze rite? Bigaragara yuko riri kugenda ritera imbere. Twari tumaze igihe kirekire dufite isoko rya Gasaka ryari ryaradindiye, ariko uyu mwaka dushoje bigaragara ko iri soko imirimo yo kuryubaka yihuse, bityo tukaba twizera ko bitarenze ukwezi kwa karindwi bitangira gukoreshwa abantu bakongera bagakora business zabo. Ariko dufite uretse n'iryo rya Gasaka, dufite n'ubundi akarere karimo ubucuruzi n'ubuhahirane n'utundi turere, aho usanga dufite amasoko manini nk'isoko rya Rubondo muri Tare, isoko rya Gasarenda, isoko rya Ruganda, isoko rya Kaduha Mushubi, hafi muri buri murenge muri ya mirenge nababwiye hagiye hari isoko, kandi iryo soko rifasha abaturage kugeza umusaruro wabo ku bawugura tugahahirana n'utundi turere. Ku buryo rero akarere kacu nta karere gahagaze neza, ubwo navuze mu bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi bw'abaturage, ariko nshobora no kugaruka no ku bikorwa remezo. Dufite imihanda, dufite amavuriro, dufite ibitaro by'akarere bibiri, ibitaro biri Kaduha n'ibitaro biri ku Kigeme, tukagira za centre de santé 19 muri ya mirenge navuze 16, buri murenge ufite centre de santé, ariko tukagira noneho n'imirenge igiye ifite na centre de santé ebyiri. Dufite health centers na health post. Health post tumaze kugera kuri 55, kuko icyifuzo nuko buri kagari kagira health post. Muri twa tugari navuze 92 dufite, ubu dufite 55 tumaze kugira health post kandi zikora, ariko muri zo hari zigera kuri 11 zubatswe muri uno mwaka dushoje. Ubu ngubu ejo turi kwizihiza umunsi wo kwibohora, twarazitashye ku mugaragaro. Bityo rero bigaragara yuko haba ari mu myumvire y'abaturage, haba ari mu mibereho myiza, haba ari mu iterambere mu buryo bw'ibikorwa remezo, ndetse by'umwihariko imiyoborere igaragara yuko tugenda tunoza kuva ku mudugudu kugeza ku rwego rw'akarere, uburyo abaturage bahabwa serivisi kandi bakagezwaho ibikorwa by'iterambere biciye mu miyoborere myiza, byose ni ibintu tugenda tunoza umunsi ku wundi. Murakoze cyane.
Narakoze cyane ni umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe bwa Bonaventure ni turi kumwe iki kiganiro. Kuba dukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu mu mpera cyangwa se mu gusoza iki kiganiro turasa kuba iminota nk'itanu umuze kugira icyo mubaza waburi Nyamagabe waburi mu bice bitandukanye ukomoka Nyamagabe cyangwa se n'ahanduri ushaka kugira ikibazo ubaza umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe murakoresha telefone mubona kuri screen zanyu ni 0786 6685 3 iyo niyo telefone muze guhamagaraho tugasangira ibitekerezo umwanya nuza kuba udukundiye reka rero tugaruke inyuma gatoya tugende ikiciro ku kindi ariko mu buryo bwihuse mwagarutse kubijyanye n'ubuhinzi cyane ubworozi n'urusanga ari bukigeranije n'ubuhinzi ku buhinzi mwe mwagarutse kuri ngo bitandukanye ariko kugira ubu ni nk'izenganda mufite zitunganye ubuhinzi mufite se abaturage mu musaruro babona bafite aho bawushora ku buryo nta kibazo gihari urakoze cyane dufite ebyiri zikomeye zitunganya umusaruro w'igihingwa cy'icyayi uruganda rwa Kitabi ni uruganda rukomeye kandi rufite umusaruro mwiza ndetse n'uruganda rwa Mushubi ni ruracyari rushya ariko narwo rutangiye rwose kugenda ruzamura umusaruro warwo ku buryo usanga ku mwaka dufite toni zirenga 8,300,000 z'umusaruro w'icyayi dufite kandi ni inganda ziciriritse zitunganya kawa ubu tumaze kugira inganda 12 ugasanga ku mwaka tugera ku musaruro wa toni zirenga 250 z'ikawa itonoye yumye bigaragara rero yuko akarere kacu kuri ibyo bihingwa by'icyayi ku bihingwa by'ikawa duhagaze neza icyo turi gukushishikariza abaturage ni ukongera umusaruro kuri bwa buso bihingwa kugira ngo productivity cyangwa se umusaruro uva ku buso wiyongere kuko yenda aba twese nuko kugumya kongera ubuso bwo guhinga byo ntago bishoboka cyane kuko hari n'ahaba hatuwe hari n'ahaba hari ibindi bikorwa remezo bivuga ngo icyo turushekereza abaturage ubu ngubu no kuvuga ngo kuri bwa buso mpingaho ese ni gute nakongera ibiva kuri buri hektare niba ari ibiti bya kawa ni gute nakongera umusaruro igiti cya kawa kimpa izo nganda rero ku cyayi n'ikawa turazifite kandi zimeze neza hanyuma dufite uruganda rutunganya ingano ariko muri no minsi rufite ibibazo rudakora uko bikwiye dufite rero n'izindi nganda abaturage bakora ziciriritse zigatunganya umusaruro w'ibigori ariko akenshi usanga nk'umusaruro w'ibigori umusaruro w'ibirayi umusaruro w'ingano y'amasaka nababwiye imyumbati n'ibijumba abaturage bavanaho ibyo barya ibindi bakabijyana ku isoko kugira ngo biteze imbere wenda tuvuye kubijyanye n'ubuhinzi tukajya kubijyanye n'ubworozi n'ubwo mwavuze ko amatungo ari make ariko wenda twagarutse mwibanze ku nka ariko n'andi matungo magufi Nyamagabe ni inka gusa amatungo hari dufite amatungo Nyamagabe turoroye hari inka nazivuze zigera hafi mu 60 dufite ubworozi bw'ingurube abaturage bacu borora ingurube kandi zibaha umusaruro ndetse buri ingurube tubayifata nk'itungo rikenura umuntu vuba 50 mu rwego rwa karere dufite inkoko dufite inkwavu dufite ihene nukongera umubare birumvikana ariko atari umubare gusa ahubwo ari ukureba se niba noroye inka niki inzanira ni gute nongera umukamo ni gute nongera umusaruro nyikuraho cyane cyane rero burya bituruka mu kwita mu kuyifata neza itunga rya ryo ryose ukurifashe neza inako ritanga umusaruro wisumbuye hanyuma tuvuye ku bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi nituza kubona umwanya dufite abaturage batanga ubuhamya rero turaza kubagara ko nyuma ariko reka tubanze tujye ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage ibi bikorwa kugira ngo biteze imbere umuturage mwabivuze ko hari amaposte de sante ndetse na centre de sante sinzi niba mugira n'ibitaro cyangwa namwe mukoresha iby'ubutare muraza kutubwira ariko nanone kuri iyo mibereho tubihuze na mituelle de sante ibyo kandi turabihuze na gahunda za leta zifasha abaturage mu mibereho yabo ya buri munsi harimo VUP n'indi itandukanye murakoze cyane dufite ibitaro by'akarere biri ku rwego rw'akarere bibiri hari ibitaro biri mu murenge wa Kaduha ibitaro bya Kaduha tukagira n'ibitaro bya Kigeme biri mu murenge wa Gasaka ni ibitaro biri ku rwego rushimishije birumvikana urebye urugero rwa serivisi bitanga nka district hospital kandi birakora neza nari navuze ko dufite za centre de sante 19 izo yenda bya byumvikanye na za health post zimaze kugera kuri 55 turacyakomeza kugenda twongera ibyo bikorwa by'imibereho myiza
kandi bikanashingira n'uburyo n'abaturage bacu bagenda bitabira koko kugera kuri izo serivisi cyane cyane ntanze inkuru ya robaje bya mituelle de santé. Uyu mwaka dushoje tushoje duhagaze kuri 89% n'ibice 2% by'abaturage bari mu bwisungane mu kwivuza, bamwe birihira tudashyizemo abarihirwa cyangwa se abari mu zindi assurance. Bivuga rero yuko intego no kugira ngo tugere ku 100% ntago twari twayigeraho. Iyo urebye mu rwego rw'igihugu twashoje turi akarere ka 9 mu turere 30, ntago ari umwanya mubi ariko si n'umwanya mwiza mu bijyanye na mituelle de santé. Tukaba twifuza yuko icyo tugamije ari uko buri muturage yatanga ubwisungane mu kwivuza tukagira 100%, izo serivisi zikabasha kuboneka cyangwa se za bya bigo navuze by'ubuzima dufite bikabasha kumuha serivisi kubera ko nawe aba yatanze ibisabwa. Kandi ibyo turakomeza tubibashishikarize. Muri izo serivisi zitangwa hari indi serivisi numva umwanya nk'uyu muntu yashishikariza abaturage bacu kwitabira ijyanye no kuboneza urubyaro. Usanga yenda tukiri ku gipimo cyo hasi ko turi kuri 86% mu gihe cyifuza ruko nibura twagera kuri 56%. Bigaragara rero yuko ibyo turagumya tubishyiremo imbaraga mu bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, buryo ubuzima bwiza zira umuze ni ikintu cy'ingenzi cyane. Hanyuma tuvuye wende ku bijyanye n'ubuzima, mutubwiye na VUP, birumvikana ibyo byose bikorwa uko hari imihanda abantu banyuramo kugira ngo bagere kuri ibyo bikorwa bitandukanye twavugaga cyangwa se ayo mavuriro. Tujye kujya ku bijyanye n'uburezi mu kanya tujye no ku bikorwa remezo bindi bitandukanye muri rusange, mutubwire imihanda, amashanyarazi uko Nyamagabe ihagaze ubu. Ibyo umuntu abitubwira uyu muntu atugeranyije n'iyo myaka 2026 ishize, dore ko turi mu gihe cyo kwibohora. Ku bijyanye n'amashuri, nubwo amashuri azatangira mu kwa 9 bitewe n'icyorezo cya COVID-19, ariko ku mashuri bihagaze gute mu karere muyobora? Murakoze cyane. Unagize neza kuba unanyibukije kubivugana nabijyana muri uru rugendo turimo rwo kwibohora mu myaka 2026. Byinshi muri ibi ngibi ndimo mvuga mu myaka 2026 ishize mu karere kacu ntabyo washoboraga kuhabona. Ari ayo mavuriro navuze, riza centre de santé navuze, ntabyo washoboraga kubona. Ku bijyanye rero n'urwo rugendo tufashe nk'urugero rw'amashuri, mu karere dufite amashuri yose hamwe agera ku 135, harimo amashuri agera ku 46 education ndetse na tu ko duhagaze neza. Ndetse muri iyi minsi turimo turubaka n'andi mashuri mashya, dufite ibigo bishya 20 tugiye kubaka kugira ngo tugabanye urugendo hamwe na hamwe twagiye tubona ko abana bakoraga urugendo rurerure bajya ku ishuri. Twatangiye kubashyiraho ibigo bishya mu murenge wa Musange, murenge wa Mugano, murenge wa Tare, murenge wa Musebeya, murenge wa Nkomane. Twagiye tugaragaza ahantu abaturage dufatanyije n'abaturage birumvikana tugiye kubaka ibigo bishya kugira ngo tugabanye urugendo abana bakoraga. Ibi rero biduha icyizere cy'uko ibyo tumaze kugera muri imyaka 2026 yo kwibohora bishimishije tugumya kubisigasira, kandi tukaba twizera kugera kuri byinshi kurushaho. Warukomoje ku bijyanye n'imihanda. Iyo urebye akarere kacu, imihanda ni ikintu gikomeye cyane kuko wa musaruro w'ubuhinzi n'ubworozi navugaga kugira ngo ugere ku isoko binyura mu bwikorezi. Imihanda rero irafasha cyane. Dufite imihanda, uretse umuhanda mugari wa kaburimbo unyura mu karere kacu ukomeza uvuye Huye ugakomeza Kitabi werekeza Nyamasheke na Rusizi. Dufite n'indi mihanda mu mujyi rwagati duhuza mu mujyi wa Gasaka. Iyo mihanda nayo tukaba dushimira cyane Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ugaheruka kudusura. Iyo mihanda ubungubu yatangiye kushyirwamo kaburimbo, yari isanzwe iri imihanda y'amabuye ariko yatwemereye ko iyo mihanda iba upgraded igashyirwamo kaburimbo. Inyigo zararangiye, imirimo yo kuyikora iratangira vuba aha ngaha. Dufite rero n'indi mihanda dufata nk'imihanda minini idufasha mu buhahirane. Hari umuhanda uva Gasaka ukanyura Cyanika ukagera Musange na Kaduha, uno muhanda ugendwa kandi ukoreshwa cyane. Dufite umuhanda twita Gasare Ndamushubi ukambuka kurya mu Mamane ukagera Gisovu, uno muhanda nawo ukora neza.
ndetse muri no minsi turashimira cyane ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'imihanda ndetse na engineer brigade barimo baradufasha kuwusana, tukaba numara gusanwa tuze tushyiramo na bisi ikagikora ikagitwara abaturage bashaka gutembera hirya no hino. Ibyo byose tukaba tubikesha nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko yatwemereye ko akarere kacu kagomba gutera imbere kakajya mu ruhando rw'utundi turere kandi kakava mu bwigunge kari karahejwemo n'ubuyobozi bubi nk'uko twabivuze mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Dufite imihanda myinshi mu by'ukuri, ko hari indi mihanda nari bagiye kubabwira, ibirometero hafi 168 dufite mu mihanda icyo twita Nyungwe Belt, no kuvuga rya shyamba rya Nyungwe navuze, ubu ni parike y'igihugu, rifite imihanda irizenguruka, navuga uvuye mu murenge wa Kitabi ukagera mu murenge wa Winkingi ukagera mu murenge wa Buruhukiro Gatare Nkomane, ishyamba rya Nyungwe ushobora kurizengurukaho hafi ugenda mu mihanda, kandi imihanda ikoze neza. Ibyo rero byose tubikesha imiyoborere myiza, tubikesha urwo rukundo umukuru w'igihugu adukunda rutuma atekereza akarere kacu ko katagomba kuguma mu bwigunge. Hari n'indi mihanda yenda tugifite imbogamizi, nayo hari icyizere cy'uko amikora kumya gushakishwa tukayikora vubaha, harimo nk'umuhanda wa Nyamagabe uca hitwa Kibumbwe ugakomeza Kaduha, n'umwana nawo twizeye kuzakorwa vubaha ngaha. Hakaba ndetse n'indi mihanda iri mu murenge wa Mugano n'umurenge wa Musange, bigaragara yuko itameze neza, ariko mu mikoro uko agenda aboneka mu ngengo y'imari y'akarere mu bufatanye n'izindi nzego, nayo gahunda yo kuyikora irateganijwe. Reka tujye none ku bijyanye n'amashanyarazi. Ubundi hano Nyamagabe ni hamwe bitaga ngo abatebombere, ni bya bindi byose nyine bivuga ko kari karasigajwe inyuma, ari akarere kari inyuma. Mwagarutse ku bikorwa byinshi ko muri ino myaka 2026 ishize nta n'ibyo habonaga, amashanyarazi yarahari? Amashanyarazi yarahari ku kigero gito cyane, gito cyane, cyane cyane ubwo ni naho umuntu yakwita hari mu mujyi, icyicaro cya prefecture ya Gikongoro. Ariko ubu ngubu dufite amashanyarazi, tumaze kugera ku rugero rwa 36%, icyifuzo no kutugera ku 100%. Ariko muri uyu mwaka dushoje turashima cyane, hari mirenge itatu twari dufite itaragera ku mashanyarazi, irimo umurenge wa Musange, umurenge wa Mugano n'umurenge wa Nkomane. Ubu ngubu hari umushinga wo gushyiramo amashanyarazi muri iyo mirenge, kandi insinga zamaze kugeraho, amapoto hose hose aramane, ku buryo uno mwaka turaza kuwusoza mu kwa 12 dufite abandi baturage bagera ku 600,000 biyongereye ku bo twari dufite babonye amashanyarazi. Tukaba twizera rero yuko nta shiti tuzagera mu mwaka 2024 abaturage bacu bose 100% bafite amashanyarazi. Iki kandi kikaba kinashoboka cyane kuko mu karere kacu dufite ingomero z'amashanyarazi zitanga ingufu z'amashanyarazi, tumaze kugeza ku ngomero 5 zitanga megawati zirenga 11. Bigaragara rero yuko natwe tuzagira inyungu muri uko kuba dufite amashanyarazi dukora akajya mu rwego rw'igihugu, n'abaturage bacu baturiye izo ngomero bose bazagerwaho n'ayo mashanyarazi. Reka tuve ku mashanyarazi turebe mwabikomojeho cyane, ariko reka twongere tubyitseho gatoya. Mwavuze ku bijyanye n'ubukerarugendo, parike y'igihugu ya Nyungwe iherereye mu karere Muyora, mukurikije uburyo abakerarugendo ndetse ndi COVID yabikomye mu nkokora, birimo birafasha iki akarere, birafasha iki abaturage ba Nyamagabe? Ese aho ntabwo bameze nk'aba bandi bavuga ngo usanga umuntu iyo abafiyoreye inkoko ariko ntashobore kurya igi, ubundi baza bakabasura na parike ya Nyungwe, abaturage ba Nyamagabe bakaba batanayizi? Abaturage ba Nyamagabe parike ya Nyungwe barayizi, kuko bagira n'uruhare mu kuyibungabunga, kandi noneho bakanagira inyungu mu bituruka muri ubwo bukerarugendo. Ubu tugeze hafi kuri 112,000,000 buri mwaka ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubukerarugendo RDB kigiha akarere kacu kugira ngo dusangire umusaruro uba wavuye mu bukerarugendo. Abaturage baturiye parike y'igihugu ya Nyungwe bagira uruhare kuri uwo musaruro, bakubakirwa za poste zifate nabo zemvuga, amashuri ndetse n'imidugudu myiza baturamo biturutse kuri uwo musaruro uvuye mu bukerarugendo. Ni ukuvuga rero parike barayizi,
ndetse turanabashimira kuko mbere bari bayiziho kujyamo bagiye guhiga cyangwa se bagiye gucukurayo zahabu, ariko ubu ngubu bazi ko bagomba kuyirinda, noneho umusaruro uyivuyemo tukawusangira n'igihugu biciye muri RDB. Ndetse na ya mahoteli nahoze mvuga yakira aba mukerarugendo cyangwa abandi, hari nayo dufite y'abaturage bacu bubatse hafi ya Nyungwe, bakakira abashyitsi baje kuhasura. Tumaze kuhagira hafi ya mahoteli atatu, yenda dusaba ko yongerwa mu ishoramari kugira ngo ajye ku rwego rushimishije, ariko abaturage bacu parike ya Nyungwe barayizi kandi barayirinze. Dufite akabyiniro tuvuga imboni za Nyungwe kandi turayirinze rwose, nta kibazo gihari. Hanyuma Meya, reka turebe ku bijyanye, tumaze kureba ku bijyanye n'ubukerarugendo mu buryo butandukanye, ibyiciro byose tubasa nk'ababikomojeho, dusigaje kureba ku mitangire ya serivisi, hanyuma tugafungura telefone, ariko hari indi nkuru turi bwifashishe. Hari mesaje y'umuntu umwe narimbonye mu kanya, arimo avuga ngo urabona ibiro by'akarere ngo aretaje ngo aheruka ngo nta etaje n'imwe Nyamagabe, ngo aheruka kera nk'umuntu uderuka Nyamagabe, ngo nta etaje mwagiraga, ubu ngubu ari insingahe? Ese umubare wazo ubu nawe umenya, biraza kunsaba habaga etaje imwe mbere. Iyo umuntu yarangiraga umuntu ahantu yari yambwira ngo ari kuri etaje, niyo umuturage w'akarere kacu birumvikana ukora ibikorwa by'ubucuruzi. Ubu rero Nyamagabe hari etaje nyinshi, sinzi nenda niba muri documentaire mwakoze mwabashije kwerekana n'amazu tugenda twubaka hirya no hino yo gutuza abaturage neza, yo twita 8-in-1. Hariyo dufite mu murenge wa Tare na yo ubwayo n'etaje, hariyo dufite mu murenge wa Kaduha turimo turangiza imirimo ya nyuma n'etaje, hariyo dufite mu murenge wa Mugano n'ahandi kure hatashobokaga kugeza etaje, ubu hose hari kugenda haba ama etaje. Ndetse n'aya mashuri turi kubaka amenshi, wenda navuga menshi, ariko amwe n'amwe muri yo tugenda tuyubaka mu buryo bwa etaje. Urumva rero kugira ngo njye kubona abara ngo hari etaje izi n'izi byangora kubera ko zimaze kuba nyinshi cyane. N'ibiro by'akarere urabona ko etaje kandi kubabibona murabona ko bisobanutse nk'uko bigaragara. Bimeze neza. Okay, reka mu kanya gato turi ku bijyanye na serivisi zitandukanye zitangirwa mu karere ka Nyamagabe. Mbere yuko turebe inkuru dufite hano, burya baho gukorana, bamwe baravuga bati gitifu akagari w'umurenge badakoranye na Meya ati Meya ntiyabikora wenyine, abaturage batabigizemo uruhare, serivisi zitangwa gute ku baturage bagana? Icyo waruvuze ni cyiza, ntago byakorwa na Meya cyangwa ngo bikorwe na gitifu w'umurenge. Ibyo turi kugenda tugeraho byose bikorwa n'abaturage bacu, dushimira ababigira mu bwitange, birumvikana duhereye ku bakuru b'imidugudu, komite bakorana, abajyanama b'ubuzima, tukazamuka ku byiciro bitandukanye tugera ku kagari, umurenge, tutibagiwe ndetse n'inama njyanama kuri ibyo byiciro byose kugera ku rwego rw'akarere, kuko batuba hafi tugakorana. Turashima rwose uburyo imitangire ya serivisi igenda itera imbere. Nubwo mu minsi cyangwa mu myaka mike ishize hari hagiye hagaragara ibibazo byo kudatanga serivisi neza, ariko ubu mfite icyizere cy'uko n'abaturage babibona ko hari impinduka zigenda ziba, haba ku rwego rw'utugari, ku rwego rw'imirenge cyane cyane ahatangirwa serivisi, noneho no ku rwego rw'akarere. Byose tubona bishoboka iyo abaturage babigize ibyabo, bakumva akamaro bibafitiye, ndetse no kwirinda ko akarere gahora ari ahantu havugwa induru. Burya nabyo si byiza, kandi nta n'uwo bihesha icyubahiro cyangwa se akanyamuneza. Duterwa ishema no kumva abaturage bacu bisanzuye ku buyobozi, tugaterwa ishema no kumva abayobozi basobanukiwe neza inshingano yabo kandi baha serivisi nziza abaturage ku nzego zose, tuvuye ku mudugudu tukagera ku karere, tukajya no muri za nzego zitandukanye z'ubuzima, z'uburezi, mu bunzi, mu barangiza imanza, ariho dukunda guhura n'ibibazo byinshi, usanga yenda imanza nyinshi zimaze igihe kirekire zitari zarangizwa, ariko hose tubashishikariza ko abaturage bahabwa serivisi nziza kuko nicyo bakwiye, kandi natwe nk'ubuyobozi nicyo tubereyeho. Urakoze cyane. Ni umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe Bwana Bonaventure, turi kumwe ku bijyanye no kugaragaza isura y'aka karere. Akomoje kuri serivisi avuga ko ari ugusenyera umugozi umwe, gufatanyiriza hamwe, ariko ko araho bitagendaga neza. Turabigarukaho nyuma,
Trezoro kubanga bw'ibyuma mfasha udushireho inkuru twakoze mu mpera z'umwaka ushize iraza kudufasha kwisura service ndetse nibari nabamwe baturage wenda bamwe mu bayobozi wenda bashaka kubusanya cyangwa se gusobanya niba nabo hari kanyafu bajya bakubitwa. Twerekeze kuri iyo nkuru igaragaza kuri umuturage wa Nyamagabe. Mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka w'2019 nibwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiriye uruzinduko mu karere ka Nyamagabe ho mu majyepfo y'u Rwanda. Nyuma y'abaturage benshi cyane bari baje kumwakira no kumva impanuro ze, umukuru w'igihugu amaze kugeza ijambo kuri aba baturage b'i Nyamagabe yabahaye umwanya nuko nabo bamubaza ibibazo. Umwe mu bamubajije ikibazo cy'akarengane yari afite arenganywa n'abayobozi ni uwitwa Nyirankundi Neza Yosefa utuye mu murenge wa Gatare mu karere ka Nyamagabe. Icyo gihe ikibazo cye cyari giteye gitya. Nitwa Nyirankundi Neza Yosefa utuye mu karere ka Nyamagabe, umurenge ni Gatare, akagari ni Bakopfu, umudugudu ni Muhingo. Nageze ku iterambere nari mfite inka 14 zo mu rugo rwanjye. Hanyuma umuyobozi w'akagari witwaga Ntibandetse Pasikari araza yitwaje yuko mbara n'umugabo mu buryo tutasezeranye, za nka araziyobora arazimuhereza. Amaze kuzimuhereza ubwo natakiye akarere. Arazimuha? Yarazimuhaye. Hey. Amaze kuzimuha natakiye akarere bambwira ko ngomba kujya mu nkiko ngo kubera yuko ngo n'ubundi ngo nari naraburanye mu bunzi. Ubwo nagiye mu nkiko bagutwariye inka rero ni 14 barazikwambura bazishyira hehe? Bazihaye uwo mugabo twabanaga witwaga Ngamije. Aba byagiye mu rukiko bigarukira he? Byagarukiye hano i Nyamagabe. Bagusubiza iki? Bashubije ko izo nka zigomba kugaruka mu rugo ariko ntabwo babashije kubikora. Ubwo baraje baravuga ngo baje kurangiza urubanza. Ubwo noneho bavuze ko baje kurangiza urubanza bampaye inka ebyiri zonyine. Bamaze kuzimpa baravuga ngo ninaho ngo ntitusubire mu nkiko ngo tuburane imirima ngo twarayiburanye. Tumaze kuyiburana n'abatsinzi, maze kubatsinda ubwo noneho buretse gatoya Meya icyo kibazo bakizi. Reka abayobozi bari hano ngwino hano nkwereke. Yo, uyu mugabo Meya. Meya uramureba? Bravo. Meya wo aguhe umusezerano igihe azahura nawe akabigukurikiranira ikibazo kikarangira. Mushyireho uburyo muzagira. Nyuma y'aho umukuru w'igihugu hamaze gusaba umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe ko agomba kugikurikirana kandi akahita agikemura, ngo byaje gutungura uyu mugore nta gikozwe kuko mu nka zose yari gusubizwa ngo yahawe 5 gusa n'izindi 6 yari yarahawe mbere, nuko inkeshesha tukugeza magingo yangwa akaba yarazimwe. Ibi byatumye kuri uyu wa gatatu tumenya amakuru y'uko uyu mugore ari i Kigali arimo asirisimba yishakira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame. Mu kiganiro twagiranye nawe kuri uyu wa kane ati nashakishije perezida none namubuze kandi abayobozi banze kunyemurira ikibazo. Nifuza cyangwa rero nkaba nifuza ko perezida wa Repubulika icyo kibazo cyakongera kikamugeraho zira nkatanje nkazihabwa nkuko bazijyanye, kandi nizo ngizo bampaye n'ubwana bw'ubunyana butoya nta nkirengeje nk'ibihumbi 300 kandi bajyanye inka z'amafirizone imwe kugira igura ibihumbi 600. Naje nshaka perezida kugira ngo agumye yankemure ikibazo kuko abayobozi yagishinze ntabwo bari kwemera kugikemura. Wamubonye se? Ntabwo namubonye. Namushatse ubwo ngubwo bambwira yuko ngomba ngo kusubira kuri Meya akaba ari umpeshizo nka kandi Meya icyo gisubizo mbabwiye akaba ari cyo yampeye cyo kuvanguza ngo nzazihabwa na Ngamije, kandi Ngamije atari we wazikuye mu rugo, ari Ntibandetse akaba yarazikize no mushinga akaba ariho yikorera ku giti cye. Uwo Ntibandetse Pasikari ari umuyobozi w'akagari k'Abakopfu. Ntabwo bagikemuye neza kuko bampaye izo nkeshanu zonyine, kandi uwo mugabo wazijyanye witwa Ntibandetse Pasikari umuyobozi w'akagari k'Abakopfu wayobaga akagari k'Abakopfu, ubu we ari gukoresha umutungo wanjye ari nta kibazo afite. Aracyari umuyobozi? Aracyari umuyobozi.
Ibi ushobora no kubyibazaho niba ntaho umukuru w'igihugu asiga abwiye abayobozi ko bakemura ibibazo by'abaturage bakabigira nk'uyu nguyu w'Inyamagabe yamara kugenda bagaterera agati mu ryinyo. Ku myaka ya 49 y'amavuko uyu nyirankundi neza Yosefa akaba yamaze iminsi ibiri ikigarashakisha umukuru w'igihugu nyuma yaho asabye ubuyobozi bw'akarere ka Nyamagabe kugira ngo akemurirwe ibibazo yari afite ariko bukaba bwarahise bumutera umugongo kugeza amezi yose agera ku 10 ashize akaba nta gisubizo arabona. Mu gushaka umukuru w'igihugu ntiyashoboye kumubona yongeye kwiyambaza itangazamakuru ngo ribe ryamukorera ubuvugizi arenganurwe. Ni naho kandi kimwe we n'abandi benshi usanga baba bifuza ko iby'umukuru w'igihugu asabye abayobozi ko bakemura bakagombye kubikemura kugira ngo imvugo ikomeze kuba ingiro. Okay, uriya mudamu cyangwa sura mubyeyi akaba twara mwakiri icyo gihe hari kuwa kane mu mpera z'umwaka ushize. Meya makuru twamenye kuwa gatanu yatangiye guhamagarwa n'inzego icyo gihe yarakiri ni Kigali. Hanyuma kuwa gatandatu hayisaba umuganda rusange niba nibuka neza n'ukwezi kwa 11 icyo gihe ku muganda rusange avuga ko kubabonye amashusho mwabonye n'uri guverineri w'amajyepfo Gasana Emmanuel ndetse no muri icyo gihe mwari muhari ariko nyuma y'umunsi umwe dukoze ino nkuru amakuru yatugeze ari kuri umukecuru yaduhamagaye abyinira ku rukoma tubwira ngo imodoka zose ati yaba ari yaba polisi atabo ku ntara ba guverineri meya abayobozi batandukanye yatubwiraga ko icyo gihe ari rwose imodoka zigera ku 8 ngo n'inkazi zose zije meya iki kibazo kucyatinze gukemuka hanyuma ese koko byatubwiye zira nka yahise zibona murashobora no kwibaza ariko kukizabonetse mu munsi umwe dukoze inkuru. Murakoze cyane. Ubundi icyo umukuru w'igihugu yatsabye kibitegeko kandi tugishyira mu bikorwa nyira uriya mudama mwagaragaje igihe yagaragarazaga perezida wa Repubulika ikibazo cye twahise dutangira kugikurikirana mu nka 14 yavugaga dusanga hari izo yari yabashije guhabwa zigera kuri 3 muri iyo minsi ugiye kugikurikirana uriya ntibandetse Pascal avuga nk'umuyobozi w'akagari twasanze ikosa yakoze ari uko yarangije urubanza nabi akegurira inka uriya mugabo ngamije kandi zitarize icyo gihe rero mu kugikurikirana twabashije guhita tugaruza inka 5 tuzikiriza uriya mudama kandi arazishima gusa mu gihe twari tukiri gushakisha uburyo ziriya 6 zari zisigaye ziboneka nibwo mwahwaje guhura mukora na iriya nkuru ariko kubera ko n'ubundi ari ikintu twari twatangiye gukora twaravuze ati noneho reka tushyiremo imbaraga tuzishakishe kare kugira ngo atagira ngo nuko murangarana nzi neza yuko ubu ngubu nawe aho ari inka ziri gutanga umusaruro yarazihawe zose nkuko byari byasabwe n'umukuru w'igihugu twarabyubahirije kandi noneho nawe tumuha uburenganzira bwe uko bikwiye ikigaragara nuko ari ikibazo cyari kimaze igihe kirekire kuko nkuko yabivuze ni inka zari zimaze hafi imyaka byera hafi mu 10 kuko ni inka zagiye muri 2011 2012 urumva rero yuko ni ikibazo cyari cyaratinze gukemuka ariko kuba twahabwa umurongo na nyakwa perezida wa Repubulika twaza kijyamo tubanza kugaruza ziriya 5 hanyuma nyuma tubonye ko atangiye kurambirwa yenda avuga ati bitangiye kongera gutinda na ziriya 6 zari zisigaye turazimuha ubu inka ze zose ari 14 yarazihawe. Uriya gitifu aracyayobora yahawe ibihano birumvikana ariko no kuba yaragaruye ziriya nka 5 mu isesengura twakoze twasanze nta ruhare yigeze agira rundi uretse uburangare bwo kuziha uriya ngamije Laurent kandi uwo ngamije icyo gihe gitifu azimuha yari n'umugabo we uriya mudamu birumvikana uriya mudamu yari umugore wa kabiri ariko abantu bari bazi yuko nyine ari inka ziri mu rugo ku buryo rero iyo umuntu asesenguye neza abona nubwo bavuga yuko gitifu yagizemo uruhare mu kuzirenza ariko uruhare rwe ni icyemezo yafashe nk'umuyobozi ariko kikaza kugaragara ko gifite ingaruka mbi kuri ya mudamu bityo rero icyo yahanishwe nuko izo nka muri izo nka harimo 5 yagaruye ku mafaranga ye kandi numva mu by'ukuri ibyo ngibyo nabyo bwa byari igihano kigaragaza yuko ibyemezo bibi dufata bitugiraho ingaruka nk'abayobozi
bityo rero kuba yagomeza kuba umuyobozi igihe ntari ndi kosa rindi rigaragara yakoze ryatuma ahanwa cyangwa se yirukanwa numva nta kintu byaba bibangamiye. Okay, reka tukomeze ikiganiro cyacu turugenda dusatira umusozo kuba dukurikije umushoro guhamagara kuri 0786 6685 3 ni nimero mbona kuri screen yanyu. Mbere yuko twakirana kuri telefone ariko turizo urabaza ubaduhe tubakire, reka turebe ingamba mufite mu kurwanya COVID-19 mu karere ka Nyamagabe, kuko hari aho tugera hirya nani Kigali bamwe bataracyari imbogamizi, aho usanga tubari tumwe turakora rwihishwa, aho usanga abantu mu nzira kwambara agapfukamunwa bihije mu bice by'icyaro bigoye ari gukorera ku jisho ngo mpaka babonye polisi bagwiture cyangwa se aba youth volunteers urubyiruko rwa bakora bushake n'abandi, mwe bihagaze bitenye Nyamagabe. Nyamagabe natwe izo ngorane duhura nazo birumvikana, ariko n'ingamba tuzikorwa ubu ngubu tugeze ku cyiciro cy'uko ingamba zikomeye zigera kurenye ari agapfukamunwa gafite isuku kandi umuntu yambaye neza agapfutse amazuru n'umunwa, tukagira gukaraba intoki kenshi n'amazi n'isabune, ibi twagiye tubikora ndetse mu buryo bwihutirwa twari twarashatse ibigega binini bishyirwa ahantu abantu bahurira cyane cyane ku masoko, hanyuma abaturage mbere yo kwinjira mu isoko bakabanza bagakaraba bikaba birimo amazi hari n'isabune hafi, twarabishatse hirya no hino kuri amasoko nababwiraga. Ubu noneho twatangiye ikindi gikorwa noneho cyo kubaka aho abantu bakarabira ku buryo burambye, dufite za kandagira ukarabe hirya no hino imbere y'amaduka n'ahandi, turashikariza abaturage kuzikoresha noneho n'abanyirazo kujya bibuka bagasaba kiriya babo kumya kuzikoresha. Ikindi rero ni uguhana intera igihe abantu bahuye ari benshi bahuriye ku buyobozi, bahuriye ku isoko, bahuriye kwa muganga, ibyo nabyo bigomba kubahirizwa. Gusa aha ngaha turacyafite mu mbogamizi ubona yuko abantu ntabwo babyitabira, bayihana ari uko megafoni mu isoko iri kugenda inyuramo mu buyobozi yabahwituye aho hirya no hino aho bahuriye, ariko hashira akanya ukabona barongeye bari bakoze ikivunge. Ibyo rero turabibashishikariza kandi tubirimo kugira ngo dukomeze duhangane n'icyorezo. Twizera neza ko nidukomeza gufatanya n'abaturage icyorezo zagihashya. Ikindi nk'imbogamizi ni uko turi kubona muri no minsi abantu bagenda bafungura utubari kandi bitemewe, nabo turabahana kandi tugasaba abaturage kudufasha gutanga ayo makuru kugira ngo abakora ibyo bitemewe bahanwe. Ndumva muri rusange amabwiriza turayakurikiza, kwirinda turirinze, inzego kuva ku mudugudu kugera ku karere zikurikirana hirya no hino uko abaturage bashyira mu bikorwa y'amabwiriza, ndetse by'umwihariko tukagira n'inkambi ya Kigeme naho dufite uburyo twashyizeho kugira ngo turinde abaturage bacu nabo batagira uwandura iki cyorezo. Kuri telefone natangiye kuza abantu, reka tureze urudufashe none dutangire tubakire, turakira abantu babiri kugira ngo dusoze mu kanya gato murakurikirana ikiganiro musanzwe mukunda muri benshi kibivugwa mu cyumweru, aho dusesengura inkuru zose zabaye mu cyumweru cyose, tuzisesengura nawe mutanga ibitekerezo. BTN hello. Hello. Ego ni. Ejo ndamuseni rubavu, yego. Turakumva igitekerezo cyawe. Okay, nujya guhamagara ugiye hirya ya televiziyo yawe cyangwa se ugabanye volume yayo, hanyuma utubwire naho uherereye ndetse n'igitekerezo cyawe. Niba ari ikibazo igitekerezo cyangwa se inyunganizi ushaka guha umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe, turi kumwe muri studio, ubwo uyu ni umwanya wawe. Gusa ku mwanya muto dusigaranye, turakira abantu batarenze babiri gusa, hanyuma turi ibitekerezo kimwe na n'ubutumwa buke bwagiye buza, nabwo tuza turasoma buke mu butumwa bwagiye buza. Ngitegereje umuntu kuri telefone, hari Hello BTN. Hello BTN. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Yego, ninde tuvugana, muherereye he igitekerezo cyanyu? Nitsayimana i Kigali. Nari ndimo mbaza. Yego. Kuri icyo kibazo cy'uwo mudamu, ni nk'uko umuyobozi aba yishyuye amafaranga yakuye mu mufuka we, ntabwo mubigenza neza ko batayakuye mu baturage. Okay. Urakoze cyane. Ndahita musubiza. Reka musubize. Arakoze saba Imana. Birashekeje kuko ntago yaba akoze icyo gikorwa cyo kwishyura izo nka kubera amakosa yakoze ngo hanyuma narangiza n'amafaranga yavanye mu baturage.
Ibyo twarabikurikiranye ntabwo yavanye mu baturage n'amafaranga yafashijwe n'inshuti n'abavandimwe be nawe birumvikana yongeraho aye arazishyura ntabwo yavanye mu baturage habaye hari n'uwo yarahungabanije nyuma yaho kubera icyo kibazo cyangwa se uwo mwanzuro twamufatiye nabyo yabitumenyesha tukamukurikirana noneho kuko icyo gihe yabakoze insubiracyaha twamuhana bikomeye. Urakoze cyane, reka twakire undi kuri telefone. Halo. Halo. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Indi tuvugana mwiriwe hehe igitekerezo cyanyu? Uravugana Alex. Yego Alex. Ndi ku giso. Ikibazo cyawe? Ari kugabanya volume y'ibizo yawe. Nashakaga kubaza Meya. Cyakoze Meya ibijyanye no kuba nimba umukuru w'igihugu aba yatize avuze ko ibintu bigomba gukorerwa abaturage. Yamara kugenda mu Meya ntabikore, icyo ni ikibazo kimwe. Icya kabiri, nimba umuturage ibintu byabereye Inyamagabe nk'uko twabibonaga kuri iyo ubwo mwasije nyuma mukatwereka ibyabaye Inyamagabe umukuru w'igihugu abyemeza, bikagera aho umuturage ava yatuye akaza muri kapitali gushaka umukuru w'igihugu, hari ibintu abayobozi bakwiye kumenya. Umukuru w'igihugu aba afite byinshi byo gukora. N'uwo muturage uvuye iwe atwitse gushaka umukuru w'igihugu, iso afite icyo aba yakoresheje ibindi biterwa n'imbere, Meya cyangwa se executive utakoze inshingano ze yarazitorewe kugira ngo akorere ibyiza abaturage, agata inshingano ze kugeraho. Halo? Turakumva. Agati inshingano ze kujya umuturage avuye za Nyamagabe akazi Kigali kwikorera akazi gukora akazi Meya akagombye kubakora. Meya atubwira uburyo bo babyumva se bahumva bari igikorwa cyiza ko bumva iyo hari responsibility myiza burebera abaturage bukaba ari we utuma bata umwanya bazi Kigali ukagwa muri ofisi n'ibyakabagenewe ukabitayaguza ukabikoresha uko bitari, adusobanura uko ababyumva. Ni byiza se cyangwa bo ubwabo bajya bagira aho bahura nk'abamena n'abagitifu bakinenga, adufasha tubwire kwibyo. Arakoze cyane Alex, arakoze. Icyo ngira ngo sobanure hano nuko ntago iby'umukuru w'igihugu yasabye ntago twanze kubikora, twarabikoze, ahubwo mu gihe turi kubikora iyo tuvuze ko mu nka twasanze isigaye gusubizwa zari 11 twatwa tumaze kugaruza inka 5, ntago ari uvuga ko nta kintu twakoze. Alex yakwiye kubyumva neza. Hanyuma ikindi, ntago twabuze umuturage uburenganzira bwe bwo kugaragaza icyo atishimiye, kimwe n'uko twashikariza n'ubufite icyo yishimiye nawe kukivuga, bityo rero nabyo ni uburenganzira bwe kugaragaza akarengane ke, abayobozi n'inshingano yacu kugasubiza no kugakemura. Ntago rero numva hose nta na hamwe mbona habaye mwikosa, yaba ari umuturage waje kugaragaza ikibazo cye, yaba ari n'ubuyobozi bwari bwatangiye gukemura icyo kibazo kandi bigaragara ko bifite umurongo biri gukurikiza. Hose mbonamo ko nta burangare bwabayemo. Icyo yaravuze ndacyuko abantu babangiza umutungo wa leta bari muri ofisi, ntago nyumvise neza uwo yabashinja ko yawangije, ntago menye wari we. Icyo ahubwo navuga avuze cyo kuba abayobozi twicara tukinenga, turabikora kandi kenshi mu nama tugira, kuko kwihwitura gukomeza gushaka ko twanoza imikorere, ndetse rimwe na rimwe tukagira n'abaduhitura, kandi abaduhitura bashobora kuba abayobozi bacu cyangwa se bakaba n'abaturage batwibutsa, yenda batahana ntago muri kwihuta. Ibyo byose ni mu rwego rw'imiyoborere myiza turabyakira, kandi nibyo twiyemeje, nibyo dukora uko dushoboye. Hanyuma haba hari ibyo twakoze nabi, nabyo ingaruka zabyo zikatugeraho. Kadusoreze kuri uyu ngo akunda gusenga, ariko barashaka ko ngo mwabakuru uvugizi umuhanda ubahuza n'akarere ka Nyaruguru rikize Kibeho, na ngo aho wakorwa mu gihe insengero ngo zizaba zafunguye kongera kwisubira ngo ku butaka butagatifu bumeze neza. Dufite igice cy'umuhanda uduhuza na karere ka Nyaruguru ushamikiye ku muhanda munini wa kaburimbo twita Temata, ukanyura ku isoko rya Rubondo ugakomeza wambuka muri Nyaruguru. Ibirometero bigera hafi 7 muri gahunda y'akarere harimo kuwukora mu buryo busanzwe bwo ku maintaininga, ariko turi no guteganya uburyo twabona ingengo y'imari kugira ngo tube twawukora, ndetse twifuza ko wajyamo na kaburimbo kuko isoko rya Rubondo ni isoko rifitiye akarere kacu akamaro kanini, nkuko nabivuze mu masoko twakwita mpuzamahanga dufite. Tuzakukora rero ku buryo numva n'ubu ngubu uragendeka, ntago mvuga ko upfuye cyane ugereranije n'indi mihanda tuzi dufite ipfuye, ariko no kuwukora ku buryo bwiza turabiteganya mu rwego rw'akarere.
dusoreze ku butumwa mwe narimbonye mu kanya muhite mugira ubutumwa mutanga dusoza no rubajije ku kibazo kirebana no kuba ngo umuntu yashore imari muri Nyamagabe ngo ni iki ngo umuntu uri nk'ikigari ushaka kuzana business ngo yashore imari muri Nyamagabe ngo cyagenda rwose hari byinshi cyane umuntu ashobora gushora mu imari mu karere ka Nyamagabe nigeze kuvuga ibijyanye n'ubukerarugendo ubu ngubu ni igihe cyiza cyo gutangira gutegura ko ibihe by'ubukerarugendo byongera bikaba byiza ariko by'umwihariko mbona abantu badufasha mu tugashora imari mu kutunganya wa musaruro w'ubuhinzi n'ubworozi navuze ku buryo abaturage bacu batagurisha ibihingwa bakivana mu murima ako kanya ngo bikabanza bikongererwa agaciro ibyo byafasha ikindi ni mu bijyanye ishoramari rinini riza n'inganda iryo naryo ryadufasha cyane guhindura umusaruro w'ubuhinzi muri strategi z'iterambere ry'akarere dufitemo n'ibindi byerekezo binini abantu bashobora gushora mu imari kandi tubashishikariza cyane cyane nk'uko twifuza kubaka ubukerarugendo bushingiye kuri siporo ni ukuvuga iriya misozi yacu abantu bashoramo siporo y'amagare abantu bakunda kugenda ku magare bazamuka imisozi abantu bashobora gukora ibijyanye no kugenda n'amaguru batembera muri ya misozi yacu kandi ibyo biba bisaba ishoramari hari byinshi rero ubwo simvuze ibijyanye n'ubwikorezi byabya wa musaruro wacu ugera ku isoko hari ya amashanyarazi navuze nayo turacyafite potential nini cyane imigezi yacu iracyashobora gutanga amashanyarazi ndetse no mu gukwirakwiza ibikorwa remezo nk'amazi nubwo akenshi abantu usanga babiharira leta kugira ngo bari bikora mu ishoramari ariko birakwiye ko n'abashoramari bigenga batangira kubishora mu imari ndetse n'imiturire se kuki hatagira umuntu uza akavuga ati abaturage bacu turacyafite benshi batuye mu manegeka umushoramari aje akubaka amazu meza nk'ariya tugenda twubaka buhoro buhoro nk'ubuyobozi bw'akarere akayatuza nk'abaturage bakamwishyura ku gihe kirekire ibyo byose ni ishoramari ntihazagire rwose umuntu witinya ngo anirwe kuza gushyigikira akarere ke cyangwa se anirwe kuza gushora imari ye mu karere ka Nyamagabe turacyafite ibintu byinshi unashobora gushoramo imari Meya dusoza dufatiye umunota umwe mushobora kugira ikindi mubwira bari badukurikiye cyangwa se ubutumwa mugenera abaturage ba Nyamagabe babafasha umunsi ku munsi kugira ngo mushyire mu bikorwa inshingano mu mwariyemeje murakoze ubutumwa nagenera abaturage b'akarere ka Nyamagabe mu gusoza ikiganiro nabanza nkabashimira uruhare bagira mu iterambere ry'akarere kandi iterambere ry'akarere kacu ni iterambere rya buri muturage uko atera imbere niko twese dutera imbere ikindi ni ukubasaba gusigasira ibyo tumaze kugeraho muri imyaka 26 tumaze twibohoye hari ibyo tumaze kugeraho bigaragara na hoze vuga bimwe muri byo nta nubwo nabivuze byose buri muturage agomba kubibona bikamufasha kwifuza cyangwa se gutekereza uburyo yagera kuri byinshi kurushaho twavuze ko turi kwizihiza uyu munsi wo kwibohora twubaka Rwanda twifuza Rwanda twifuza rero akarere ka Nyamagabe twifuza na buri muturage nawe akagira icyifuzo cye bwite cy'uko yumva yifuza kumera mu cyerekezo kiri imbere yubakiye ku byagezweho akafata amahirwe ahabwa n'imiyoborere myiza imuha urubuga rwo kwisanzura ikamuha guhahirana n'abandi ikamuha kuvuga icyo atekereza imiyoborere myiza ikamuha no gukora ibye agatera imbere nta umuhagaze hejuru nk'uko byajyaga bikorwa kera mu buyobozi bubi bityo rero ayo mahirwe abaturage b'akarere kacu bayabone bayabyaza umusaruro kandi biteze imbere nkongera gushimangira cyane ko iterambere twifuza mu karere kacu ari ritagira n'umwe risigaza inyuma n'uvuga uko dutera imbere twese ari abato ari abakuru urubyiruko cyane cyane rugiremo uruhare abagore babigiremo uruhare kuko abaturage nababwiye dufite mu rwego rw'akarere kacu 52% n'abari n'abategarugori bivuga yuko iterambere twifuza kugeraho abari n'abategarugori bagomba kurigiramo uruhare byanze bikunze abakene nabo ntibakumbe gusa ko kuba umuntu akennye byatuma atungwa no gusabiriza icyo abashije gukora agikore n'amaboko ye icyo abashije gusabamo inkunga iziboneka abari zitangwa na leta izitangwa n'abaturanyi cyangwa n'abandi bagira neza zibi zimufasha kwikuvayo zibi zimufasha gutera imbere yo kumva yuko yenda yagumya gutungwa no gufashwa ahubwo yumve kwifashanya ayihabwa kugira ngo yiteze imbere icyo nitubikora tuba tugiye mu murongo mwiza duhabwa n'ubuyobozi nyakwa perezida akunda kutubwira ati twahisemo gutekereza byagutse
twahisemo kubazwa ibyo dukora. Ibyo byose ndasaba abaturage b'akarere kacu kubigira ibyabo, ntibabyumve gusa kuri radio cyangwa na televiziyo bivugwa n'abayobozi nk'uku, ahubwo buri wese abigire mu buzima bwe yibaza tese ni gute mahitamo y'igihugu, ni gute aya mahirwe igihugu kimpa yabyaza umusaruro. Ubwo ndabivuga ndi kureba kimwe twaze tuvuga kugeza no kugikomozaho ngo ko twitwaga abatebo, ntago rero tukumenya kuba abatebo, ahubwo turaba abaturage bari mu cyerekezo bakora kandi biteza imbere. Ibyo rero ndabishishikariza abaturage b'akarere kacu kubyumva no kubigira ibyabo. Mujyareka twite tunabashimira, mwakoze cyane kuza kudufasha kugaragaza isura y'akarere ka Nyamagabe. Mwagaragaje byinshi bitandukanye ku bwinzi, ku bworozi, ku bijyanye n'ibikorwa remezo ndetse n'ibindi bitandukanye bigendanye n'ubuzima n'imibereho y'abaturage, aho akarere kavuye, aho kageze ndetse n'aho kagana. Ni icyerekezo cyiza ndetse kuba munafasha abaturage, munasaba abaturage ubufatanye kugira ngo nabo bafate iya mbere mu kwiyubakira akarere, mu kwiyubakira u Rwanda twifuza. Reka twite tubashimira, murakoze cyane. Murakoze cyane kuri uno mwanya mwari mwatugeneye. Arakoze cyane. Ni umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe bwana Bonaventure twari kumwe muri iki kiganiro. Reka nshimire Trezor wamfashije ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi n'amashusho bibagereho bitunganye kandi bimeze neza. Ibindi mwabikurikira kuri channel yacu ya YouTube, muraza gukurikira iki kiganiro. Ahasigaye reka izindi gondo za televiziyo nazo zikomeze. Ndi Serese ntabishomo ko mbifurije kugira icyumweru cyiza. Ndi marirwa migigi migikana yesa maranira kiyo migitawa masigara cyicaro. Akarere ka Nyamagabe ni kamwe mu turere umunani tugize intara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Kari mu majyepfo ashyira iburengerazuba bw'igihugu cy'u Rwanda. Kari ku buso bwa kilometero kare 1,090,000, kakaba gatuwe n'abaturage 331,491. Batuye ku bucucike bwa kilometero kare 310. Nyamagabe ifite imirenge 17, ariyo Buruhukiro, Cyanika, Katare, Kaduha, Kamegeri, Kibirizi, Kibumbwe, Kitabi, Mbazi, Mugano, Musange, Musebe ya Mushubi, Mumane, Gasaka, Tare n'umurenge w'Uwinyingi. Nyamagabe ihana imbibi n'uturere twa Huye na Rusizi. Akarere ka Nyamagabe kandi gafite igice kinini cy'icyanya cya Pariki ya Nyungwe, irimo inyamaswa z'ubwoko butandukanye zikurura ba mukerarugendo n'inyoni z'amoko menshi anyuranye. Amashuri meza, ibiyaga, ndetse hari na byinshi bibumbatiye amwe mu mateka y'u Rwanda. Ibirenze kuri iyi ishusho nyayo ubudasa.